insobanuro y'izayo n'umujura umujura araje byadushiriyeho kuko ntabwo kundi torero nta nari mu kundi torero ndabivuga mpagaze ku magura abiri kandi bivuga mbihamya cyane nubwo habi ubuyobozi nabihamya icya mbere ndabinda bisobanura neza cyane Izayi yakoze n'umujura amubahuka ariko yafashe base bamurambitse ibiganza afata abanyina bamusengeye afata abo bose bateje agaciro abakura ku ruhimba arabirukana bashyira mu Kristo naho bashyira mu Kristo ntiyabaretse yakomeje kubatoteza ikibazo gikomeye cyane ugatoteza umuntu kuko wenda yari mushingano umutinya ko wenda aza kubuza umutekano ugatoteza n'umugore we ugatoteza n'umwana we kugeza igihe cyose ibyo byagiye bibaho cyangwa biri kubaho ni ibintu bya bari dufite abashumba bize barusha na Izayi amashuri bafite dogitora bafite PhD bafite za masters bafite ama diplome yifuzwa ya leta ndetse na ya teoloji ko kintu kitubabaza ni kingi bafashe umuntu amashuri ya leta ya FTP ariko nta teoloji agira muri we ntabwo yize yigarurije iyo ari nayo mpamvu ari nayo ntandaro yo kuzama guzitorera bigeza ngaho nisobanura Izayi n'umujura umujura araje byadushiriyeho kuko ntabwo kundi torero nta nari mu kundi torero ndabivuga mpagaze ku magura abiri kandi bivuga mbihamya cyane nubwo habi ubuyobozi nabihamya icya mbere ndabinda bisobanura neza cyane Izayi yakoze n'umujura amubahuka kuko ikibigaragaza ndakibasobanurira neza Izayi yafashe abashumba 135 bari bayoboye itorero amatorero amaparuwasi arangije cyo kuvuga ngo ntabwo bize arabeshya ntabwo ushatse kuvuga abashumba amazina ariko hafi ya bose ndabazi bari barize bamwe bafite amalisanse abandi bafite izindi nzego za PhD n'iki bafite n'amashuri ya teoloji bize ikintu kibabaje ndakikubwira cyane ikibabaje ni kingi cy'abantu yashizeho n'abantu bamwe bize gukanika hari n'uwo nzi wize muzika ibyo ni ibihamya mfite aza kuba umushumba paruwase yarize muzika nibazigisha abakecuru gucuranga ibyo ntubimaze afata abantu bize agoronome irakenewe mu Rwanda ndayimira cyane ariko no kwigisha mu buhinzi abantu bafite imirimo ari guhinga ntabwo uzayizana mu rusengero za kubwiriza umusaza w'uruhara nkanjye agoronome kwigisha guhinga uzanyigisha ibikese ntabishoboka biriho icyo ni cya mbere ikindi kigaragara ni iki ndakikubwira azana abantu bize education na wize education kandi ndabizi azana abantu bize education nta nacwa muri teoloji baza ni nayo ntandaro yihari niyo ntandaro yo gutoteza abantu ihari akazagera mu rusengero agatangira akabeshya abantu kandi ari kubeshya umuntu umushumba yasimbuye yize teoloji yicaye impande ye hari mu ibaruwa yagiye yandikira abantu yavuze ngo byatewe n'ihungabana ry'ubukungu ryatewe na COVID-19 none ngiye kubaza ihungabana ry'ubukungu ryatewe na COVID-19 ryarebaga bamwe abandi ntiribarebe ryasabaga kwirukana abashumba barimo akangaje abandi aho bakwiye kureba icyaha kikomeye cyane icyaha cyitwitonesha akwiye kukiregwa uyu munsi wa none akagihanirwa imbere y'amategeko icyo kibazo niba atarinda nini bashaka kwigwizaho bumva ari icyo kindi bari bagambiriye kwirukana abakozi bakabagabanya nawe umbwira umunyamakuru kandi uri n'umuntu ukuze ndabona waranize mbwira ikintu bari bagambiriye niki wanyereka uretse dove hoteli ndi twayubatse wanyereka indi nzu yubatswe nyuma yuko iyi ngome igiye aha none ushaka ko tuza kwinjira mu kanya tukabaye ati se kuva agiyeho duhereye kuva ahavuga ko kuva atowe inzu bacyo irangiye y'umwaka ndashaka ko tuza kureba ibintu ibikorwa by'iterambere yarakoze mu itorero ariko tutaragera aho ngaho mpamvu ntabaza umubyeyi w'abanyarwanda twese perezida wa repubulika y'u Rwanda utagira udacurwa kibera umubyeyi umuntu wese atakira akamwumva umubyeyi udahwema udasinzira kubera igihugu cyacu cy'u Rwanda kugira ngo gitere imbere yihangane mu mwanya muke abafite arengera itora ADEPR ariva ni muko y'uyu mugabo Izayi washizweho mu by'ubutime n'amategeko icya mbere nakikubwira ni kimwe ingorane navuze ngo ndavuga ku ngorane ubuyobozi bushobora kuzateza igihugu cy'u Rwanda icya mbere ari kwiga ni yahehe ari kujya kwiga mu mangirikani yafashe ba bashumba be bose yangaje ari kujya kwiga mu mangirikani dogitrine baziga imyizerere shingiro baziga ni yabangirikani ejo mu gitondo bazaza n'itora ya ADEPR bari vangavange batwigisha kubateza ku gahanga yagumye wije ndi umunyarwanda ukunda igihugu nkagihesha agaciro nkana agaciro n'abagituye ibyo arabifite se
none se abashumba yabahaye agaciro yirukanye n'abana babo n'abagore babo bazina buzukuru n'iki bose yakubise hasi yabahaye agaciro impamvu nibura ngo ari gusenya itojo n'ingiye yafasha abantu barivunye baritayemo igihe arabirukana batesha agaciro iki ni ikintu cyumvikana yikurikirana neza cyane bose batesha agaciro ntibemereye kuvuga nta n'uwemere gutera haleluya ni uyu musuye ugiye mu rugo nawe baraguca uzasure nta kiruta imana hano hirya ngaho niba uri mu Kristo itora depere uzamusure nutaha umunsi bagatera haleluya mu rusengero uzangaye umunsi nuguze inama y'abadiye kuniza iterana bavuga bati taha none ikintu gituma senya itora ndakikubwira none cya kabiri dusomye igice cya gatandatu cy'ibyakozwe n'intumwa kango suze kandi nguhe ikaze nshuti muvandimwe ukurikira ibiganiro byacu bica ku Musaraba TV aho herereye hose mu mpande enye zise tuguha ikaze kandi tukwifurije umugisha w'Imana amajyaruguru amajyepfo iburengerazuba n'urasira bwaryo mwese turabasuje kandi tuvuga ngo amahoro Imana itanga abeho abomeho mwese n'imiryango yanyu nk'ibisanzwe ni Bene Nepo mugiye kuganira mu kiganiro cy'uyu munsi ariko ntago ndi njyenyine kuko murakubona ko ndi kumwe n'umugabo mukozi w'Imana umushumba yambaye neza kandi kigeze yambaye n'ubwiza bw'Imana iyo tugiye kuganira mu kiganiro cy'uyu munsi rero ushobora kwibaza se bagiye kuganira kuki icyo tugusaba ntukura amaso kuri aya mashusho kugira ngo ikiganiro cyose tutangirane kandi tugisozanye icyo nzi cyo nuko uri bwungukiremo byinshi mu byo wibazaga urabonamo ibisubizo ayo kandi n'ibyo wifuzaga ushobora kubonamo kwabo ati ikintu cyifuzo bya byose hari igisubizo cy'icyo nifuzaga kora subscribe ndimo tarayikora ariko kandi ndimo arayikoze kumara kunza n'ikigano cyacu ukoreshe yakugira ngo utabyihirana nka ya societe ndashaka kwamamaza muri kano kanya ntubyihirane ugisanyize nabandi kugira ngo ubutumwa bwiza cya message y'uyu munsi igere ku bantu bose batuye isi urakoze cyane reka tutanye tumusuza tumuha ikaze muraho neza muraho namahoro turabasuje kandi tubaha ikaze ku Musaraba TV murakoze cyane birashoboka yuko bwaba ari ubwa mbere tubonanye nanjye n'ubwa mbere abantu akaba ari ubwa mbere bakubonye turi kuganira nande nitwa Pasteur Buzizi Emmanuel mvuka mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Burera mfite umudamu n'abana batandatu murakoze cyane uri umu pasteur mwitoro rya DPR yego murakoze cyane nshuti bavandimwe uwo tugiye kuganira ni Pasteur Buzizi ushobora kumuzi ushobora gusangara kuyoboye cyangwa se kuyobora yakugije ubutumwa bwiza ariko uyu munsi tugiye kugana wongere umwumve bundi bushyashya nuko tutangiye ikiganiro cyacu rero nagira ngo tumwe dusenge Imana twereke Imana ikiganiro tugiye gukora cyose kugira ngo Imana ibane na twe tujye tubasabe mutangire mudusengere Imana uwiteka Imana igira neza Imana yacu bwite yaturemye ikatumenya kera tutaravuka mu ndaza ama kugeza ya masaha tukaba tukiriho turaguhamagaye Imana ihoraho kugira ngo urukire kubana natwe udufashe ufashe u Rwanda n'abanyarwanda ufashe ubuyobozi bw'igihugu cyacu ndetse ufashe amadini n'amatorero akorera mu gihugu cyacu ndetse no ku isi yose kandi turakunyinda kugira ngo wanya nk'uyu nguyu utubere umwanya w'umugisha gahunda zose uziyobore nk'Imana kubana natwe udufashe kuba tutangiye kugeza usoje ukabiraganza ahantu mu izina rya Yesu amen amen murakoze cyane ku isengesho ryiza mudusengiye musa yuko n'Imana yafasha igihugu cyacu cy'u Rwanda igihugu ari kizima dufite ubuyobozi bwiza cyo gukira kiza mu mutekano wacu ubugingo no mu byose ari terebye murakoze cyane rero watugiye yuko usengera mu itorero rya ADPR ari kigano shaka tunakoraho kuri uyu munsi ndashaka ko tuza kuganira ese ku buyobozi umubona mu buyobozi ese uburyo bwagiyeho mu byishimiye ese iterambere mwabwifuzaga mu cyangwa iterambere bavuga mu magambo kwa iterambere bavuga mu magambo mu nyandiko byanditse tujya tubibona mu nsengano tandukanye ngo iterambere ry'itoro ngo cyo cy'itorero babivuga ese mubona ibyo bintu byanditse n'ibyo bintu bavuga mu magambo yubaha discours ubona koko biri gukoreka icyifuzo bifuza batubwiye ngo agiye kugeza itorero
mbona icyo cyivuzo icyo cyerekezo turi kukigeraho ese tugendeye kubivugwa tutarinjiramo mu kanya tushaka kuza kuvugaho mu kigano cyacu uyu munsi tugendeye kubivugwa mubona ibitorero nta ubuyobozi nta ngaruka bushobora kuzajya ku gihugu cyase ku banyarwanda cyase ku banyitorero nitonda tuze gutanga umuti ukuntu twifuza ko byagenda kugira ngo itorero ribe zima cyangwa se abakristo b'itorero rya ADPR bayebuzima n'abanyarwanda muri rusange kuko iyo turebye mu muri pourcentage dusanga abakristo bagize itorero rya Pentecote mu Rwanda ADPR bayingayinga abanyarwanda hafi ya bose n'abantu benshi cyane 90% bishatse ko ingaruka bagira izajya ku bakristo ba ADPR zitaze kuri igihugu cyose nibyo nshaka ko tuganiraho ariko kandi ndabizi ko hagenda hazamo n'ibindi bintu murakoze cyane tugiye kugana ku buyobozi bwa ndamwibagiwe ubuyobozi bwa Ndayizeye ariko mbere uko tubwinjiramo hari ubuyobozi bwagiye bubanziriza abanza Karuranga Ephrem abanza Sibomana Jean Sibomana Jean avaho ingoma ye nayo abantu ntibayivuga neza hagiyeho Karuranga Ephrem bidaciye kabiri hagiyeho uyu nguyu uriho nkibaza kubera iki ADPR buri munsi itangazamakuru ni ADPR buri munsi ni ADPR yagarutse kubera iki ADPR tutajya kure kubera iki ADPR itorero ryanyu ari ryo rihoramo ibibazo ari ryo rihoramo induru tutasanga mu yandi madini murakoze cyane ikibazo cy'itorero ADPR ni ikibazo natwe tubona kimaze kutubangamira ubundi ubuyobozi bw'itorero ADPR hari uburyo bushyirwaho hari n'uburyo bukurwaho mu buryo bwa sosiyete ya ADPR yubatse itorero ADPR rigera mu Rwanda uhereye mu 1940 ryishyirirwaho abayobozi perezida mbere w'itorero ADPR yabaye Kapitulo Gabriel aza kuvaho asimburwa na perezida bita Emile Sebuturo aza kuvaho nawe akiye arangije manda ariko avuyeho hajyaho uwitwa Sanzu Rwimo arayobora intambara yatera arahunga ava mu gihugu cy'u Rwanda hanyuma habaho uwitwa Kayihura Jean mu gahe gato cyane avuyeho hatorwa Sibomana Jean amaze kuyobora ibara hafi manda y'imyaka 10 aza kuvaho itorero ADPR ryitorera umuyobozi usabwe Imana Samuel aramusimbura aho ngaho ndavuga ko itorero ADPR ryari gifite umwimerere kuko ryishyiriragaho abayobozi usabwe Imana Samuel amaze gusimbura Sibomana Jean ntabwo Sibomana yigeze amwirukana na rimwe ahubwo usabwe Imana yafashe Sibomana yasimbuye amwohereza kuyobora ururembo rwa Byumba akindimo za kera ayobora ururembo rwa Byumba afata Maurice Gerard Masumbuko Josue mu ururembo rwa Ruhengeri n'abandi bose bari muri biro agenda bagabira imyanya ibakwiriye kugira ngo bagumire icyo gihe ubuyobozi bwari bigifite bukigendera ku muco n'imyitwarire y'itorero kuva ubwo usabwe Imana amaze kuva ku buyobozi RGB yatwivangiye mu itorero niyo irigeje ahangaha niyo bumburi iba mu buri munsi kuko amaze kuvaho bashizeho usabwe Sibomana Jean bamuvanye mu rurembo rwa Byumba asubira kuba ari perezida Taregare yungirizwa na Rwagasanato icyo gihe n'abanyaturo bamushyizeho cyangwa ni ntabwo itorero ryamushyizeho naryo kuko icyo gihe uburyo bashizweho murabizi ko habaye ikibazo hagati y'itorero y'abakristo bavuga bati umubyeyi wacu usabwe Imana aragiye none bashizeho abangaba ibyo ngibyo ni ibintu byabayeho inkurira kwira cyane ngira ngo ni 2013 nabo barayobora bavanwaho mu buryo butari bwo bavuyeho basimbozwa na Karuranga Ephrem ari kumwe na Karangwa John nabo ubwabo baje kubyica hari ibyo batumvikanyeho uko ari babiri none ikintu giteye gahinda ni uko RGB yafashe umwanzuro utari wo ifata abagabo maze bananiye kumvikana ari babiri ibihora itorero ryose irabafatira birukana yirukana Karuranga Ephrem ndetse na biro yose bayikuraho noneho batwimikira umuyobozi bubi ikintu kibabaje nuko bafashe biro yariho wenda kuko bari banuye kumvikana birashoboka ko bafite uburenganzira bwo kubakuraho
itegeko wenda bari barifite birumvikana ariko kibabaje nuko bahise bishyiraho itegeko ritagiye ibaho muri society yari yose mu gihugu RGB nese ishyira itegeko cyangwa nibo bashyize itegeko RGB ubwayo niyo se ishyiraho indi biro isimbura iyo ngiyo ivuyeho kandi ubundi ntabwo ariko bigenda kuko burya na cooperative cyangwa ishyirahamwe ry'abantu 40-30 bangahe burya bishyiriraho komite yo kubayobora bise nimba mwabonye ibibazo bye byabaye ku bantu babiri batari kumvikana abanyeto ntibabumvikanishe kuba RGB yaraje ikabumvikanisha mbara kibazo kiri nta jambo bahawe bido ntanubwo bavumvikanishije ahubwo barabirukanye bamaze kubirukana bafata inama y'ubutegetsi bayitesha gaciro abashumba b'indembo bagira muri batanu nabungiriza babo nabuturere 30 bose babatesha gaciro bahita bashyiraho badushyiraho biro bamaze gushyiraho biro badushyiraho biro navuga ngo nta mukayimana babamo nta bukristo nta bumuntu nta nandi umunyarwanda bafite ibyo ndabisobanura cyane kuko turi kumwe turimo tuganira impamvu ya mbere nta bukirisito umukirisito ku isi ya rurema yose nubwo mbere nabonye ibyago byabuye muri ADEPR ariko kuva isi yaremwa mu mateka nize nasomye agenda y'amatorero nubwo mbere nabonye ikintu cyabaye mu Rwanda kibaho ku isi aho umuntu ajyaho akirukana abashumba bamubanjirije bamwimitse twifashije na bibiliya igitabo cyo kuva 22 haravuga ngo umuntu ukubise se cyangwa nyina ntakaburi kwicwa ariko yafashe base bamurambitse ibiganza afata abanyina bamusengeye afata abo bose bateje agaciro abakura ku ruhimba arabirukana bashyira mu bakirisitu naho bashyira mu bakirisitu ntiyabaretse yakomeje kubatoteza ikibazo gikomeye cyane ugatoteza umuntu kuko wenda yari mushingano umutinya ko wenda aza kubuza umutekano ugatoteza n'umugore we ugatoteza n'umwana we kugeza igihe cyose ibyo byagiye bibaho cyangwa biri kubaho ni ibintu byabayeho kugeza ya masaha bikiriho ikibazo gikomeye cyane noneho inama y'ubutegetsi itagaciro ityo noneho ikintu cyari kibabaje cyane twari dufite amaparuwasi agera kuri 435 yari afite abashumba kandi berejwe umurimo w'Imana bagomba gukorera Imana ikibazo ntabwo yigeze abaha RGB niho bahaye umwanya ngo nibura bitanye baterana ubwabo nibamara guterana batore biro igomba kubahagararira mu gihugu cy'u Rwanda ahubwo babashyizeho babaha uburenganzira bafata abashumagana na 30 bose barabirukana ngira ngo abantu bari icyo gihe nta bashumba basigaye mu kirika abageze kuri bangahe ntabwo mbize neza kuko hafi bose barabirukanye abari mu munsi wa none nabo bagiye bavana muri RPR service ubukanishi n'abagoronome n'abize education nibo ngo bayoboye uyu munsi wa none bakora nabo tutaragera ngo ku buryo abashumba bagiyeho nari ko bafite mu bumenyi iyo musesenguye mubona ari ukubera iki RGB yivanze mu by'itori igashyiraho abayobozi ni kwe cyo yatoranyije buriya izari akari bishyiraho nishyiraho n'undi muntu musesenguye nabyo yatewe n'iki bo nta ibyo ngibyo sinabikurikirana cyane ngo mbyishoremo cyane cyangwa mbitekerezeho cyane mbiteho umwanya munini nuko nabo ubwabo sinzi niba ndamu bari bakeneyemo ntabwo mbizi cyangwa se ari kimenyere bakoresheje simbizi kuko twari dufite abashumba bize barusha na izaya mashuri bafite dogitora bafite PhD bafite za masters bafite amadiplome yifuzwaga ya leta ndetse na ya teoloji ikintu kitubabazana ikingiki bafashe umuntu amashuri ya leta ya FTP ariko nta teoloji agira muri we ntabwo yizi yigarurije iyo ari nayo mpamvu ari nayo ntandaro yo kuzama guzitorera bigeza ngaho none se Isaiah yagiyeho iyo musesengwe ntabwo mushobora gusanga yaragambe ntabwo urumva nimba tutari tumuzi njye amakuru mfite nuko yari pastor usanzwe volontaire iyo mpasire volontaire ntabwo yigeze yabona n'itorero yigeze yabona n'umudugudu ntabwo ashobora kuba ari wase wagiye inyuma akajya muri RGB akajya kwa ku mwanya ibyo birashoboka turi kurenganya RGB kuri iri nyuma ariko ibyo ngibyo si tunakota cyane niba yaranabuteresi RGB twayishinja ibyaha kuko ntabwo bagombaga kumva gutereta kwe niba yarabiterese sibizi ariko ntibagomba kumwumvira kuruta uko bakumvira sosiyete y'abantu 1/4 cy'abaturage batuye u Rwanda nubwo mbere nabibona abaturage barenga 1,600,600 batuye u Rwanda 1/4 bakimikirwa ubuyobozi mu buryo butari bwo
ntabwo barajubiye abantu bize basobanutse icyo tubashinje ni kimwe nuko batigeze bashyira mu bikorwa itegeko rya societe ya DPR yagenderagaho ntabwo bashyize mu bikorwa itegeko rya societe ya DPR yagenderagaho rishyiraho ubuyobozi ariko batari bari barize se buriya niba batari barize bagombye kurikurikirana bakarimenya kuko societe ikorera mu gihugu cy'u Rwanda kandi iteka ryose ntabwo ubuyobozi buryo budafite state state baba barayitanze ibirimo mu mategeko n'iki byose baba yafite ntabwo ikintu kitubabaza nuko nyine baba bifite nkuko nguko barangiza bakabica amazi bakabidevia bakabikuraho bagakora ibintu byirengagije impamvu nari mvuze gucyo bakimara gushyiraho izingo ryo gukemura ibibazo bamushyize inzi bacyuho amezi n'imara atatu bamwandi sibyibuka neza nyuma umwaka n'umwaka nyuma tukuvuga ngo izaye bayo bavugize cyase kuko mwamutoye uburyo bayo bavugize sinwe bamutoye oya nabo ko byagenze uko iyo tumutora aba hateranya asambure general ikamutora igihugu hano na hamwe ushura gusa nka hateranya asambure general ngo umutore ahubwo we ubwe yaritoye anishyiraho na biro yose yarangira yisubizaho yaritoye anishyiraho ikimenyimenyi kibigaragaza ko tutize tumutora ntabwo narimwe mu Rwanda dufitemo abashumba urabona ko bamusengera iminsi mikuru yamusengera murayizi yagiye gushaka umusengera mukuru Tanzania yamaje gutangaza ko yasengerwa muri stade ya Yerika twumva tubyagenye ngiye kandi muri ADEPR dufite abashumba bagomba kumunambika ibiganza biro zose zabanjeho zasengerwaga n'abashumba bo muri ADEPR hano mu Rwanda umuntu yazanye niba ari muri ADEPR niba ari umwangirika ntitunabizi icyo ni ikimenyetso cy'uko atigeze atorwa na societe yitora ADEPR mu Rwanda yari inzi bacyoho yararangiye aritora yishyiraho amaze kugera ngo tugiye kuko nta hantu namwe wasanga hatanga umutangazo batumira asambure jenerali ngo izitere umushumba nta nahamwe we yari ituye yishyiraho amaze kwishyiraho akora ikintu kibi gikomeye cyane ni ikizira kubiteka navuga kuko impamvu ya mbere ndabibabwira ni ingiye nababwiye kandi nta bukristo afite umukristo arangwa n'imbabazi nk'umushumba noneho rero nkuru ho umuntu w'ubushumba yagombye kuba yagize imbabazi z'abandi bashumba bagenzi be asanzemo reka kandi ikosa ari barikomeye cyane ntabwo umushumba yirukanwa kuko umushumba yaratoranijwe ashyirwaho kugira ngo yobore intama buri torero ry'abantu kabone naho yabona pasi yashaje ntabwo ngomba kwirukanwa ahubwo yagirwa umukuru w'itorero eveke akagira abantu inama akagira abashumba inama akagira abakuru b'itorero inama akagira avuga butumwa inama akagira itorero ryose inama nk'umuntu w'inararibonye ngo umushumba yaratoranijwe atoranywa nande umushumba burya ibyo abantu bemeje n'Imana irabyemeye niko birivuga biravuga ngo igihambire mu isi mujukiye gihambiwe none ushatse kuvuga urugero rwa hafi burya nta iyo usomye urwandiko rw'Abaroma igice cya 13 haravuga mwubaha ubuyobozi bubayobora kuko nta butware bujya butavuye ku Mana nta butware bujya butavuye ku Mana umuntu atoranwa na societe ariko burya ni Imana iba yabyemeye iba yamwijije niyo mpamvu bamushyiraho bamunambikaho ibiganza ubwe agahagarara agafata indahiro akayirahira imushyira ikiganza cy'iburyo iyo arangiye kuyirahira aravuga ngo Imana izabifashemo kubibuza rwose bushyirwaho n'Imana kuko cyo mutumwa ko Imana yamushyizeho wewe ntabwo bishoboka impamvu atari Imana yabushyizeho nuko batigeze bashyira mu bikorwa itegeko rya societe yatoye kuko abayobozi Imana yashyizeho bwa mbere na leta ikabashyiraho bakanitorerwa bakanabitorera ubwabo niho bashyizeho amategeko bagomba kugenderaho none undi muntu araje atesheje agaciro ashyize hayi aranitoye uwo muntu yatowe n'Imana bavuga ko yatowe n'Imana ashingiye kuki aha murakoze cyane ati ntacyo twashingiye tuvuga ko yashyizweho n'Imana ariko twahituye ku kintu cy'uburyo yashyizemo abapasiteri tegeko rya RGB rya musaga gushyiramo abapasiteri bizi nawe ni muri rusange ko agomba kujyaho umupasiteri agomba kuba yarise ku ngoma ya Izayi mubona abapasiteri bize koko ari bari gushyiraho nibo bariho cyangwa murakoze cyane ingoma ya Izayi arabeshya icyo namubonyeho Izayi ndaza kuyisobanuraho muri umwanya yisobanura Izayi ni umujura RGB yadushyiriyeho kuko ntabwo akunda itorero nta narimwe akunda itorero ndabivuga mpagaze ku maguru abiri kandi ivuga mbihamya cyane nubwo habi ubuyobozi nabihamya icya mbere ndabisobanura neza cyane Izayi yakoze n'umujura amubahuye kuko ikibigaragaza ndakibasobanurira neza Izayi
yafashe abashumba 335 bari bayiwe itorero amatorero amaparuwasi arangije cyo kuvuga ngo ntabwo bize arabeshya arabeshya ntabwo ushatse kuvuga abashumba amazina ariko hafi ya bose ndabazi bari barize bamwe bafite amalisanse abandi bafite izindi nzego za PhD niki bafite n'amashuri ya teoloji bize ikintu kibabaje ndakikubwira cyane abo bose yarabirukanye batesha agaciro kandi bari barize bafite diplome zabo ikibabaje ni kingi cy'abantu yashizeho n'abantu bamwe bize gukanika hari n'uwonzi wize muzika ibyo nibi nibihamya nibihamya mfite aza ku mushumba paruwase yarize muzika nibazigisha abakecuru gucuranga ibyo ntubimaze afata abantu bize agoronome agoronome irakeneye mu Rwanda ndayimera cyane ariko no kwigisha mu buhinzi abantu bafite imirimo ari guhinga ntabwo uzayizana mu rusengero zakubwiriza umusaza w'uruhara nkanjye agoronome kwigisha guhinga uzanyishije bikese ntabishoboka biriho cyo ni cyambere ikindi kigaragara ni iki ndakikubwira azana abantu bize education na wize education kandi ndabizi azana abantu bize education nta nacuwa muri teoloji baza nayo ntandaro yihari niyo ntandaro yo gutoteza abantu ihari akazi agera mu rusengero vuba agatangira kabeshya abantu kandi ari kubesha umuntu umushumba yasimbuye yize teoloji cyo impande ye n'iki ni kibazo cyane ukabeshya biragoye kubesha umuntu uharana musimbuye waramwimye umutsima ukamubeshya ukabeshya n'abana byaye none ukabeshya n'abakristo yayoboye bazi neza ibyo yabigishije bo urugero buriya mu madiyakoni dufite mu Rwanda hafi ya bose bize tete asinyuma teolojike de satanize nange nari umwarimu wa umwe muri abo ngabo bigishije abandi ariko ikibazo gikomeye cyane kuba barigishijwe ukaza kubabeshya biragoye ari nayo ntanda ari gufata abantu akabatesha agaciro uyu munsi none akabatemera ko baterana hariya mu rusengero nuko nabaho umwanya ba bantu bazavuga bati vrema aba bantu batubwiraga ibintu biri ukuri abo bangaba batubwira bitari byo none ikintu gikomeye cyane ni kubwira ngo ni umujura ndagisobanura cyane yafataga amaparo wa satani akayaruna kayaha umushumba umwe mu gihe hahembwaga abashumba bangahe batanu ubu yavuze yuko amafaranga ari make ariko kugira ngo agabanye ingengo y'imari bajyaga okay urakoze cyane ibyo ngibyo ibyo nawe bivugaho mu defender nawe barabeshya impamvu babeshya ndayikubwira cyane none ngiye kubaza ingengo y'imari mwibaruwa yagiye yandikira abantu yavuze ngo byatewe n'ihungabana ry'ubukungu ryatewe na COVID-19 none ngiye kubaza ihungabana ry'ubukungu ryatewe na COVID-19 ryarebaga bamwe abandi ntiribarebe ryasabaga kwirukana abashumba barimo akangaje abandi aho bakwiye kuregwa icyaha kikomeye cyane icyaha cyitwitonesha akwiye kukiregwa uyu munsi wa none akagihanirwa imbere y'amategeko gutonesha yirukanye abashumba bari babifitiye ubushobozi babifitiye uburenganzira bafite impamyumyi zabyo arabirukana yangaje abantu bari bafite abakuru imitsima abo bize agoronome bagomba kujya guhinga mu baturage bakabigisha guhinga bakabona umushahara bakabona ibyo kurya abize dedikasiyo bakajya kwigisha birashoboka abamwe barabwira iteri abavanamo araza ahubwo yirukana abantu barimo ni ukuvuga ngo ajya kwangaje umuntu akirukana indi akirukana undi akitwaza ngo n'ihungabana ry'ubukungu ryarebaga bamwe abandi ntibarebe icya kabiri gikomeye cyane muri covid twarayoboye itorero nta muntu wigeze yegura ngo nuko atahembwe icyo mujye mukimenya cyane umunyeturufu yakinishije y'ubujura nababwiye ararangije covid irarangiye isengero bazifunguye nibwo yirukanye abantu muri covid ntawe yasezeye ahubwo yabirukanye isengero bageze bate bazifunguye icya kabiri burya amaniyo 1,500 burya buri muturage mu Rwanda uhembwa buri mukozi wese uhembwa amafaranga 30 n'ifaranga rimwe gusubiza hejuru batanga umusoro mu Rwanda rufite 20% nk'uko amategeko yivuga uhembwa 100,000 n'ifaranga rimwe gusubiza hejuru yishyura 30% ngaho barabana 1,560 ubara amafaranga binjizaga imisoro ikora iki yubaka igihugu yubaka amashuri akora imihanda akora n'ibindi bintu byinshi cyane bitandukanye uranyumva neza none aya mafaranga aba bakozi bahembwaga yashyize he umuntu wiwe abaturage akibona leta nturangize umugira umwe tuvuge se ko amafaranga yashyize umufuka we none yashyize he kimenye imenye kigaragaza ko yashyize umufuka yafashe umushahara umuvugizi wa mbere yahembwaga karongi frame aho kuba hafi gatanu yahembwa se icyo cyane oya ntabona ubushobozi cyane ariko byumve ngo amafaranga yo kuri hafi gatanu niyahembwa umunsi wa none amafaranga karuranga yahembwaga amezi atanu wahembwa ukwezi kumwe ubujura icya kabiri amushumba wa kera mu cyaro n'abaga yahembwa amafaranga atarenze 120 ariko uyu munsi yahembwa 180 ukagira ngo itorero niwe warigabanye
agafata abantu barivunnye barivunikiye ariko ishize ndamuri tanarenga ugafata abantu barivunikiye bapfuye nayo bagatanga inka zabo ukabirukana ugashiraho umuntu waje mu gitondo sinzi umutoraguye mise ko mva bwa bukungu nimba ariko bimeze bwa bukungu yavuze budahari ubwo ko numva DPR yari arabakire cyane ntabwo itoro rigeze rikena kuko itoro ntabwo ryimutse none se byagiye mu ijuru ntabwo itoro ryagiye mu ijuru nta nubwo ryapfuye kandi riracyariho ari kintu kwibaza ajya kumujya kuvuga ngo ubukungu bwaragabanutse wenda ubukungu bw'itorero rya ADP tuzi ko buva mu Kristo mu maturo batanga abaturage abakristo bari giye bahagatse na gutura tugiye dushinge twa ku bukungu bwa kwegeza bwa bukaho nta gihe na kimwe umukristo w'itorero ADP yitorero rigiyemo ndi maze imyaka 39 umukristo w'itorero ADP imbere yuko ategurwa itegeko rya bibiliya yawe umunyagice yawe umukristo yawe umupastori yawe umwarimu yawe iki rigemera ko umuntu agomba kuzana kimwe mu 10 n'amaturo mu nzu y'Imana ntabwo rero Kristo bitora de peri baguye baraturiye umunsi wa none kandi itoro ntirigabanuka ahubwo ririyongera none nawe ndakubajije icyo kibazo niba atarinda nini bashaka kwigwizaho bumva ari icyo kindi bari bagambiriye kwirukana abakozi bakabagabanya nawe umbwira umunyamakuru kandi uri n'umuntu ukuze ndabona waranize mbwira ikintu bari bagambiriye niki wanyereka uretse dove hoteli ndi twayubatse wanyereka indi nzu yubatswe nyuma yuko ingome igiye yayize aha none ushaka ko tuza kwinjaho mu kanya tukabaye ati se kuva agiyeho duhereye kuva ahavuga ko kuva atowe nzi bacyo irangiye y'umwaka ndashaka ko tuza kureba ibintu ibikorwa by'iterambere yarakoze mu itorero ariko tutaragira aho ngaho batubwiye ko yafashe amaparuwase atanu akayahuza akagira paruwase imwe tuvuga ko umushumba paruwase imwe 100,000 ijana wa paruwase imwe akaba guhembwa 100,000 nawe hafi 500 yafashe abashumba se yashyira hamwe donc yafataga amafaranga y'abashumba batandatu yose akayakombina akayahemba umushumba umwe asigaye yose akagira iki akamusagukira njye kubaza nisengera amaparuwase yakoreragaho kera twubatse kera ku ngoma itariye n'uyu munsi wa nizo bazisengera nizo bagisengeraho nta nibatirisha bashizeho kwizo sengera zo kurusha ni moteka y'ubwo moteka de peri mu Rwanda uzasa nk'ahantu hamwe yari yubaka urusengero kuva giyeho yanize gufata amafaranga ya kopasiyo n'inkunga z'abakristo n'iki byose akabeshya leta ngo ari gutanga inka zivuye muri za kopasiyo n'iki ari kubeshya ari kujijisha akabeshya ese mubona iyo musesengwe umuntu ari cyo kimutere gukora ibyo bintu ni esprit satanique iba muri we ni mwuka wa satani uba muri we kuko ntabwo umuntu afite itorero ry'Imana ngo risenye na Yesu ubwo yaripfiriye atararisenye ari umushumba mukuru nawe yabaye Yesu umwuka mubi naho wamufata kuko nta mushumba mukuru uba hatari Yesu wenyine uzifashije igitabo cy'abahebura igice cya gatanu haravuga ngo umushumba utoranijwe mu bandi urayumva neza agomba gusenga akiyeza akagira n'igihe cyo gusengera abandi kuko nawe gusenga n'ikintu gicinije nkeye urayumva neza umushumba mukuru ni Yesu rero kuko nta gicu kinege nk'ikimugose kibaho ni nawe pfiriye itorero na bibiliya irayivuga mu Rwanda ku rwayo nangira ngo havaho ni nge mwungeri mwiza umwungeri utaragirira ibihembo umwungeri upfira intama intama yapfiriye nizi ahubwo kweza nyagije akazitatanya bumva ko aho gushaka aho kugira ngo tujye mu bisubizo turi kujya mu bibazo nkibaza ibi bintu byo muri ADPR mubona bizangizwa n'iki yambwiye gatoya kuko hari igihe mvuga natekereza byinshi kuri ibi bintu bagahinda akanyica cyane mu gihe ikibazo nta nubwo mbabajwe na Yesayi njye mbabajwe n'itori ry'Imana kuko itorero ry'Imana ryaramvunnye nakira agakiza iwacu habaga y'urusengero rumwe na rwo rudafite umutsi ariko hari isengero zirenga hafi 20 kandi izo zose nazitanzeho umusada nazikozeho fata igihe cyo kuvuna cyo makonseri n'iki byose tukora byimo bya muzika n'iki iki niki babaje ngiye kubwirana iki ngiye cyenda cyavugaho ari yo mpamvu ntabaza umubyeyi w'abanyarwanda twese perezida Repubulika y'u Rwanda utagira udacurwa kibera umubyeyi umuntu wese atakira akamwumva umubyeyi udahwema udasinzira kubera igihugu cyacu cy'u Rwanda kugira ngo gitere imbere yihangane mu mwanya muke abafite arengera itora DPR arivan muko y'uyu mugabo izayi washizweho mu byo butime n'amategeko
icyambere nakikubwira ni kimwe ingorane navuze ngo ndavuga ku ngorane ubuyobozi bibusho kuzateza igihugu kuzateza igihugu cy'u Rwanda icyambere birwanya abashumba tubyumvikaneho abashumba barabirukana bose bamaze kubirukana bari baratse amakredi icyo bita amavasi y'Isiraheli birumvikana avasi y'Isiraheli urayizi inguzanyo ku mushahara babirukana batarabishyurira ntibana bareka ngo bamanze bamare imibirarane byabo bamaze kubirukana ubwo kwishyura yorahagaze urumva bimaze guhagarara amazo yabo barayateza amazo yabo barayateza bamaze kuyateza barandagara n'imiryango yabo irandagara kugeza ubwo bamwe bagize bate bishiyeho mu gihugu cya Uganda icyo kucyumva naho ikintu kibabaje aho umuntu ahubwo none none ikintu kibabaje abeshi muri bo barabasirikari ibaze umuntu kuva hakurya Uganda akaza kumbunda akarwana akagira buhe kimaze gufatwa akajya kwiga teolojia yamara kurangiza kwiga teolojia bakamuha inkuni y'ubushumba warangiza ukamucuka mwirukana kandi rwanda igihugu agahita afata ibyangushya akisubira he akisubira Uganda ibyo aba barakire ntangira zifatika urabona umugabo bita Godfrey uramuze yari umushumba wungirije ururembo rw'amajyaruguru yaje kuntambara abura ukuboko urugingo ariko umutwe ni hazima ashoboye gukora umutwe ni hazima ashoboye kuvuga kubwiriza arabishoboye ni n'umuhanga no kwigara bishoboye twariganye muri fateke muri kaminuza ya teoloji ararangije abaye umushumba itorera bimwemerera arahira indahiro ko abaye umushumba w'itorero ADEPR urarangije uramufashe nta kaboko afite ntashoboye gutwara moto ntazajya guhinga ntacyazashobora gukora ntazafata inivu ngo yubake uramwirukanye uramuciye babarumbwire ibyago cyangwa ingorane ubuyobozi bubi buzateza igihugu uramuciye ngo agehe ajye kwiba ajye kuba imbobo ajye hehe uzamubaze umuntu utemerewe no gutera hariya mu rusengero n'ubugome murimo nakubwiye ngo nta bukristo afite kuko umukristo arangwa n'imbabazi ubona umushumba arangwa n'imbabazi nicyo cyambere umushumba arangwa n'iki n'imbabazi iyo ukurikiranye amakuru cyangwa kuri ubajije ugize amahirwe yo kuvugana na Isaie akubwira ko ari kubahiriza icyemezo cya RGB cyo gushyiraho abashumba bize nkibaza uburyo gushyiraho abashumba bize uburyo yabashyizeho tutarajya kureba amarevo yabo nimba koko ari byo cyangwa nimba atari byo uburyo bw'abashyizeho mwa mubona ariko byagomba kwita bigenda cyangwa bagomba kubagira mu kitego oya arabeshya ntabwo yashyizeho abashumba bize ntabwo yashyizeho abatarize yirukana bize cyo hari ikintu kiriye kiba muri leta cyangwa se mu nzego za leta bavuga ati dukeneye wenda muri kano kazi abantu bafite wenda revo ya kaminuza ariko bakavuga bati turifuza kujya gukora kano kazi ngo bakufite revo ya kaminuza ariko abantu bari mu kazi tubahaye umwaka ushoboye kwiga ajye kwiga ariko akomeza akazi mwifuza ko namwe ko bigendera nakagira runaka abashaka kwiga bakajya kwiga mu mashuri bifuza cyangwa okay abashumba dufite bose bari barize nabisobanuye kare navuze ngo utarufite revo ya leta yarafite teoloji yize ade dikatra n'ibindi n'ibindi uwanyuma yarafite imyaka ine ya teoloji mu Rwanda kandi yari ihagije kuri we icya kabiri niba hari revo yindi yifuzaga ko ageraho yagomba kumuha igihe cyo kwiga akayishaka ikibazo ndakikubwira nababwiye ngo mu bashumba yirukanye hari harimo n'abamurusha revo y'ishuri ariko arangije agira ate arabirukana ikibazo si amashuri yashakaga ikibabaje teoloji ari kwiga niya hehe ari kujya kwiga mu Bangirikani yafashe ba bashumba be bose yangaje ari kujya kwiga mu Bangirikani dogitrine baziga imyizerere shingiro baziga niya Bangirikani ejo mu gitondo bazaza n'itora DPR barivangavange batwigisha kubateza ku gahanga nizo ngorane nyine nizo ngorane navuze ndi busobanureho none urangiza icya kabiri ndi kubwira n'iki ngiki abashumba yirukanye muvandimwe ni bantu cyirukanye ubundi n'ikindi ubundi hari condition zirebwaho igiye gukora reform niyo ngiye icyambere ureba kuri revo kavuga ngo kuri rwego ku edikota reviniye kururembo iyi ngiye paruwase iyi umudugudu iyi
ugiye ukareba mu paruwasi mwe nakuye ngo harimo nabize muzika nokuye hano azero muri rapira se bunumushumba azigisha Kristo gukanika none ugafata abantu bari bafite revo bafite n'ubushobozi bafite n'ubunararibonye bose agize bate yarabirukanye ubundi revo yizivuyeho ureba experience sibyo iyo ibyo bivuyeho ushobora kureba ntabwo bya byose ushobora gufata umuntu ufite imyaka 60 afite abana 10 uzi neza ko giye kujya muri pasiyo umwaka umwe cyangwa ibiri ngo mwirukane ugomba kubarira nabana be nibyo nakubwiye ngo umukristo doga ntabwo kristo afite ntabwo umuntu kuko yagira umuntu yagombye kubarira nibura n'urwo rubyaro rwa mushumba kuko n'umushumba nawe akamubarira ko ntacyo yapfaga nabo ariko aramwirukanye mwicishije inzara n'ubyaro rwe rwose sanga bana babo bavuye mu mashuri bari kurya inka z'abakiri uyu munsi wa none kandi barabana babashumba babatanze icyo ni kimwe icya kabiri usanga abashumba twari dufite mbere bari bafite ubumuntu none uyu nguyu ubumuntu ntabwo afite nandi umunyarwanda ntayafite yagumye wije ndi umunyarwanda ukunda igihugu nkagihesha agaciro nkana agaciro n'abagituye ibyo ari bifite se none se abashumba yabaye agaciro yirukanye n'abana babo n'abagore babo baze n'abuzukuru n'iki bose yakubise hasi yabaye agaciro iyo musesengwe ndabizi kundahiro murahira nk'abashumba iyo mugiye ntago ndi umushumba ariko nabanye nabo nabanye n'abashumba muga ko muzubaha ababanjije mu murimo uyu munsi iyo dusesengwe kubiri kuba turabyo no mukanye ku mabaro ari kugenda atanga yambura abantu inshingano cyangwa se abambura ubushumba dusanga nta cyubaro cyangwa se nta ari kubatesha agaciro urakoze yanimo ngo mukwibaza nkavuga nti aho ntago abo bashumba baba baranze kumuha inshingano mbere akaba azibonye ku bundi buryo akaba kugira ngo abishyure oya ibyo ntago aretse none se niba batarazimuha imbere yazihawe nandi ntabwo arajibi yamuse arajibi yaramutereye umuterekaho ariko imuterekaho yari afite inshingano y'igipasiteri none iki niyo nagiye kugura n'iki ngiki niba muraguye ngo nta n'ubukristo afite mu ndahiro turahira harimo indahiro ivuga ko nzubaha abambanjirije umurimo sibyo kandi ukayirahira umanitse ikiganza cy'iburyo wifashishije igitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli igice cya 17 umuntu wa 18 wa 19 haravuga ngo yasuzuguye indahiro yica n'isezerano kandi yari yaramanitse ukuboko kwe kw'iburyo arahira ariko arengaho arabikora ntabwo azarokoka nzemugira ku mutwe byose urabyumva niko havuga yasuzuguye indahiro yica n'isezerano ibaza umuntu wasuzuguye indahiro niba ari umukristo umukristo wasuzuguye indahiro yarahiye n'ikiganza cye ntawe yimuhase akica n'isezerano yasezeranye imbere y'abantu urukumva niyo mvuna abwiye ngo nta mukristo afite kuko yamugira yagombye kubaha nibura indahiro yarahiye ayirahira amanitse ikiganza cye cy'iburyo ariko arangije arengaho agira bate arabikora byose kubera iki nabwiye ngo afite esprit satanique umwuka wa satani umubamo kuko umuntu udafite umwuka wa satani ntiyasenya itorero yesu yapfiriye icyo mvuze ni ukuri kw'imana ntabwo umuntu udafite umwuka wa satani yasenya itorero yesu yapfiriye amaraso yesu yamennye ntabwo ari ayacu yavuye mu ijuru azi icyubahiro asiga intebe ye y'icyubahiro aza gupfira njyewe umunyabyaha ararangije aranturanije njyewe buzizi ampa inshingano ariko undi araje ati oya ntiwemere no gutera hariya mu rusengero natanzeho inka yanjye yatanzeho inka ye arunyirukanyemo anesheje agaciro niyo mpamvu u Rwanda rufite ibibazo ndatakambira umubyeyi w'abanyarwanda perezida wa repubulika y'u Rwanda kugira ngo akemure iki kibazo ubuyobozi bubi bwashyizweho na RGB bwa DPR buriho bwanyangije abanyarwanda aho abantu baturuka igihugu cya Uganda abandi bakaba barabaye inzererezi n'isabirizi ibyo ntabwo ari byo watubwiye ati ni igisambo ariko itorero yatubwiye ati ari gusenya itorero umuntu ushobora kuba yibukiranye se ari gusenya itorero gute turambure neza twinjire mu urakoze cyane mpamvu ari gusenya itorero ndayibabwira nkusanze mu rugo bo sanze so mu rugo rwe yararwubatse yarahawe ubasha bwo kuruyobora nkari umuvanamo cyangwa se ngo ngo ugufungiyemo ariko ntiwemereye kurusohokamo nta na haleluya nta jambo nguhaye ntacyo burya uwo muntu abadasenya itorero abadasenya umuryango
impamvu nibura ngo ari gusenya itorero n'ingiye yafasha abantu barivunye baritayemo igihe arabirukana batesha gaciro iki n'ikintu cyumvikana yikurikirana neza cyane bose batesha gaciro ntibemereye kuvuga nta n'uwemereye gutera haleluya ni uyu musuye ugiye mu rugo nawe baraguca uzasure nta kiruta imana hano hirya ngaho nibura umukristo witora de peruza musure nutaha umunsi bagatera haleluya mu rusengero uzangaye umunsi nuguze inama y'abadiye kuniza iterana bavuga bati ta none ikintu gituma senya itoro ndakikubwira n'icyo cyakabiri dusomye igice cya gatandatu cy'ibyakozwe n'intumwa umuntu wa gatatu ngira ngo itoro ryari rifite abantu batatu harimo abadiyakoni harimo abashumba ariho bigishaga ijambo ry'Imana hakabona abanyamasengero uyu munsi none yakoze icyaha kitabaho yafashe abadiyakoni ariho abanyamahanga b'itorero batesha agaciro niyo mvuna babwiye ngo afite esprit satanique ashyiraho komisiyo na ministeri komisiyo na ministeri muri bibiliya haraho twize tubisoma mu mateka nize no muri bibiliya nasomye ntaho nigeze soma komisiyo na ministeri ko ziyobora itorero zigafatira umudiyakoni umwanzuro yavuze ko kuvugurura itorero byabageze kugera mbere y'ibyo urakoze cyane iyo uvugurura hari ibyo ushingiraho niba yaraje kuvugurura itorero yagombye kuvugurura ariko akanashingira ku byanditswe akanashingira kuri state biro ya mbere yari ifite ikintu nshaka ndi kwibaza yaje avuga ko agiye kuvugurura itorero ari nazo nshingano afite kuko mbere inyandiko yandikaga ko ari gushyira icyemezo cya RGB mu bikorwa kuva agiye kugeza uyu munsi ni icyo kintu amaze kungura itorero mu bati kino cyo dushinje wenda kino kintu naragikoze torane cyiza ni icyo kintu amaze kugeza ku itorero nta na kimwe ahubwo yafashe itorero ariteranya na leta icyambere na mbere yirukanye abashumba avuga ko leta yamuhaye uburenganzira kandi leta y'u Rwanda turayizi ntabwo irenganya nicyo nacyakuye kukibazwa ngo ni sisiteme ivuye hehe gutomeka kwabeshye leta mu ijuru ni sisiteme yavanye kuzimu ni sisiteme yavanye mu itoro iyo sisiteme yapuritse kugira ngo yirukane abakozi b'Imana abandagaza yikuye hehe arangije abishyira ngo ni leta muntu iyo twandagaje muntu yatwirukanye muntu yirukanye abashumba tugenzwe twasanze atari byo ari ikinyoma yihimbiye kugira ngo yigwirize indamu RGB ntekereza ko niba nayo imutumye ngo azirukane abashumba ntabwo ndabihamye neza icyo nshinja RGB yashyizeho ubuyobozi bubi busenya itorero icyo ndakishinja ariko ntabwo ndatekereza neza umenye ngo niba RGB koko yamutegetse kwirukana abashumba nubwo byitwaza avuga ngo ni leta yamuhaye uburenganzira ariko bibiliya mu gitabo cy'imigani aravuga ngo umwami anezezwa n'abantu ko birivuga none se mwumutanezezwa n'abantu abari umwami yabari iki kugeza iyo musizanye n'abashaka abantu ashaka amafaranga ariko ntashaka abantu kuko ashatse abantu ntiyaca abashumba igihe 1560 ni paruwasi ebyiri shyiraho abana babo ushyiraho abagore babo abo bantu ubashyize hamwe washyiraho paruwasi nk'enye ariko abo bose yabatesha agaciro kandi abatesha agaciro ariko aracyashaka ko bamukorera none se ngiye kukubaza usomye bibiliya neza usanga hari amahame atatu bibiliya abakozi b'imana bagomba kugenderaho ihame rya mbere ni ukwemerana mu bushobozi bw'umuhamagaro n'impano z'abantu ukifashisha urwandiko paul n'icyitero ry'abaroma igice cya 15:7 haravuga ngo ni uko mwemerane nk'uko kristo nawe yeze bate yabemeye icya kabiri ihame rya kabiri ihame rya kabiri ni ugusabana n'abantu bose utaraboneye ku butoni kuko abaroma 15:2 haravuga ngo umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we amubere inyunganizi amukomeze iryo ni ihame rya kangahe rya kabiri rya bibiliya rigomba kugenga abakristo b'itora ry'amatorero yose mu rwanda ihame rya gatatu ni uguca bugufi tukozanya ibirenge uranyumva neza guca bugufi tukozanya ibirenge ibyo byose yabikuyeho niyo mpamvu asenya itorero nababwiye asenya itorero arabeshya RGB kuko RGB ntabwo ari umushumba ntazi bibiliya ariko niba yaramushyizeho ngo avugurure itorero ntabwo yamushyizeho ngo asenye abantu adeviye amategeko ya bibiliya nk'umushumba wari ushyizweho kuvugurura itorero yagombye kuba yarashyizweho yarangiza agashingira ku mahame ya bibiliya akanashingira ku mategeko sosiyete yari ifite ariko ibyo byose ni muri sitatwa dufite ariko ibyo byose nta na kimwe igezeho agaciro yishyiriyeho ibyo bwite arangije ishyiraho amategeko ngo agenga abanyamahamagaro agenga abakina bake arangije impamvu nabikubwiye yandika amabaruwa
ayaha abashumba kugira ngo mwebwe muri abanyamuhamagaro ariko badahembwa uranyumva neza abwirize abatize asezeranye ariko atahembwa muri umunyamuhamagaro wanze wumve ibyo navuye ngo ubujura buteye ubwoba agukorere ahembwe ariko we atahembwa uhembwe ariko watahembwa ngiye kukubaza mu Rwanda dufite rugendera ku mategeko habamo abacakara Hamwe bacakara abacakara mbaheruka mu mateka twize mu gihe cy'abazungu baza gukoroniza abanyafrika mu gihe cy'abakoroni none bagiye kugira abacakara mu gihugu twavukiyemo twakoreye tugashyiramo inkokora n'amaboko tugata igihe cyacu ugagira umuntu mucakara akurusha na revo yishuri ukagira ngo itorero n'umuntu wose wagabanye ngo ihinge gushaka ntabwo bishoboka ntabwo bibaho turi kuyatugana no ku musozo tureba ku ngaruka ibi bintu bishobora guteza itorero cyangwa se igihugu uyu munsi mu bashumba yirukanye mu rwa yirukanye hari abari mu manza kandi ari gutsinda itorero kandi bakarisaba gutanga ihazabu cyangwa se imperekeza kandi itubutse ese ibi bintu abafose simbizi niba nawe barimo kujya kurega itorero batugana bishyigikiye ese nuza uduhuze ibi bintu byo guca itorero ni gute urakoze cyane Imana iguhe umugisha ntabwo abashumba bari kurega ari bagiye gusenya itorero ahubwo reka mbanze subire mu mizi neza Izayi RGB cyari dukoreye gikomeye cyane ni ishyano navuga rya mbere yadukoreye nuko yahaye intama umwungiri utazikunda ntabwo arikunda icyo nagisubiramo neza Izayi ayo witorera adakunda icya mbere na mbere nibuka uriya mugabo ni Karangwa John ubwo yaraje amusanga mu biro aravuga ati rero nyakwa muvugizi mbabarira ukabyarawe umpe by'amategeko anyemerera ubundi nigendere umuvugizi ati rero ajya muri spécialité travaille kushinzwe umurimo amafaranga nzajya guheramo n'ibyo amategeko akomera byose nta kibazo Karangwa ati wakabyarawe uzandinde kuburana n'itorero nayoboye ati sawa ageze muri spécialité atanzige atabwiye spirit ati ndashaka kutwumvikanisha n'umuvugizi baramuhamagaye ishuri ya mbere arasuzuguye ubanze wumve uko nari nashaka gusenya itorero atari kunda kandi burya muri spesiyo iyo urubanza baguhamagaye ukarusuzugura umukoresha 5000 ishuri imwe gusa baguha ni 500 ku rubanza rumwe bwa kabiri ntiyaze ntibaye miliyoni bwa gatatu yohereza gatese niba ni gatese niba ni mutesi y'umukobwa ushinzwe n'ubukungu agazeyo nawe ahubwo ngo asubize ikibazo niba ashubuje nta butumwe ariyamahe simbizi aravuga ngo hari inama nasize ntasomye abarakasaragiye mbwira iby'amategeko yemerera umuntu n'inama bihurira hehe niba mbona kubwiye ngo abantu bashizweho bitwa ngo barize ko ntabwo bize bafite revu z'amashuri pe barazifite ariko niba babyicanga na simbizi ariko niba ari ubumenyi buke simbizi ariko hari ibyo birengagiza abizi cyangwa se bakabyica batabizi nicyo ntekereza yari yamuhereje atagenda unyumvira ikibazo ageze ati hari inama nasize ntasomye hari inama ntasomye kugira ngo ndebe uko ibintu ikibazo tuzakemura inama n'iby'amategeko agenera umuntu bihurira hehe Karangwa ati bo ati ngaho ugenda uzaba nzi isomye ubu uzasubiza kugeza ubwo bamunaniye abagiye mu rukiko barabahana ufite izindi manza zigera kuri ebyiri ari nayo ntandaro nakubwiye ngo uyu mugabo ashaka gusenya itorero witwa Ntakiruta Imana Theoneste uramuzi hanyuma hakabaho n'undi mugabo niba nishara niba ariwane abo baraburanye kugeza ubwo bakubise amande ya Rwanda Revenue n'iki n'iki iyo aba bana yabaca nibura agahabwa umushumba wo kuriya itorero ntagahinda kaba gahari ariko ikibazo ni iki ngiki hafataho amande ya Rwanda Revenue hagafataho RSSB n'iki n'iki ugasanga ziragiye zibaye miliyoni umugundo kugeza ubwo imanza ebyiri nzi zimaze gutwara miliyoni 350 ebyiri zonyine nizo nzi hirukanwa abakozi 1,560 imanza zimaze gusohoka muri spécialité zitravaye zimaze kujya muri 818 ngaho ibaze ebyiri miliyoni 350 ubare n'imanza ukube n'imanza 818 itororotse ko bazagurisha n'isengero n'izi dove tuvuga ngo twarubatse bakazigurisha ikintu kizarengera itorero umutungo bakure kuri ayo mamiliyoni angana gutyo uri kumva umuntu ukunda itorero yakora icyangwa icyo ngicyo cyo gushora abantu mu manza niba ari umuntu ufite umwuka w'Imana
ashora abashumba mu manza bakuriye itorero ngo bigende gute none se none ubwiye ngo itorero rizasenyuka none amafaranga yo kwishyura nabura bazagira iki so ugurisha isengero bagurisha amazu twose za dove hoteli n'imodoka twaguriye abashumba byose bakabigurisha bigashira nk'abantu mwakoreye itorero muzi itoraho ryaturutse naho ryari rigeze ryabafashe mu mibereho yanyu uyu munsi mukaba muri kubona ibintu itoro ukuntu itoro ryo kugenda risenyuka naho hantu urabona ko mu minsi mbyo dushaka kugana kwari byo bashaka guteza byo mwavunikiye dofiga senywa igasigatezwa n'isengero zimwe na zimwe ni kiye kintu muri gukora kugira ngo mureke ko mwahagarika ibyo bintu bitarageraho bo nta kintu twakora kuko nyirubwite uhagarariye itorero ndetse na RGB mushyikiye nabo ubwabo batagira icyo bikora kuko umushumba wirukanwe agomba gusabye amategeko amwemerera kuko biragoye nawe ari wowe nuwabyumva wese aho wirukana umushumba umwana wakati ishuri kubera amakredi yararimo inzuzi bakaziteza n'iki byose akajya gucumbika umwana wakati ishuri abuze menerivari akajya kora igira inka z'umukiri ibyo ni ibintu nawe byumvikana ararega ryo kugira ngo bamuhe iby'amategeko amwemerera ariko yafunda iki yafunda ubundi buzima ubu ntabwo namukira urubanza icyo rero navuga navuga n'iki kimwe cyonyine nuko dufite abahuza mu Rwanda Perezida Repubulika mu byo abanyarwanda twese udacurwa kibera agomba kwigomwa agahe gato cyane ubuka minota 2 agatekereza kwitora DPR agakimura ikibazo kirimo kugira ngo societe yitora DPR idasiribangwa igasenyuka kandi senwe n'umuntu umwe washizweho tutemera icyakabiri RGB ubwayo niba ibyo byose binaniranye RGB nige ndifate izayi sava nimara gufatiza itumire abashumba bose birukano imuhuze nabo bahabwe ibyo amategeko abemerera ku neza banasuzwe mu myanya yabo kuko yarabahemukiye ntacyo bakoze kandi imyanya leta nsaba ashyiraheye yarayitanze itorero rya itorero harabapfuye barimo ayo maparuwasi 435 twari dufite uyu munsi wano nakabasigaje 43 yonyine 43 niyo asigaje nose parose zarasenyutse abakristo bayo mu parose yarariho barapfubiye bagiye mu ijuru ntibariho ariko ibaze nge kuvaho ntuye umukristo kuva aho ntuhengewe agiye kuri parose atanga 15 kuri mutware leto kugira ngo kuri parose hari n'abakristo bazapfa batamenye kuri parose ubwo se dogo yafashe cyari itegeko rya bibiliya rivuga ngo muve Yerusalemu mumanuka i Yudaya mwambuka i Galilaya mugere i Samariya no kumera Yesu yafashe abari bagiye bose arongera abagarura Yerusalemu ariko nta kindi yarashingiyeho ko ari we wigwizeho hari gahunda ya leta muri ino minsi ivuga ngo kwegereza abaturage ubuyobozi ni imwe mu nkingi leta ifite kugira ngo iterambere ry'igihugu ryihute nimba none izayi nimba ariko yageze gucyo ubu tuse nk'abibuza ko we adashaka yuko abakristo arwanya leta ari no kurwanya leta impamvu ya mbere niyo ngiyo ya mbere na mbere twari dufite indembe eshanu tumenyereye tukagira umushumba mu ururembo tukagira n'umwungirije ushinzwe ubuzima bw'umwuka tukagira umushumba w'akarere twabananaga nawo buri munsi tukagira umushumba wa paruwase tukagira abantu ingeri zose ku matorero bose bari bahari ariko uyu munsi byose yabikuye bikubita hasi ari gufata ari kugarura ibintu nk'ibya kera ku ngoma ya kinani hafata amapama ari kurema amapreviye turakera yari 10 none n'ubindembo yazigize 9 si kimwe byose se bisa twagandira mbira yuko ngo ariko bihuza n'ibyiri agoma yarageye icyo cyane ntabwo wabikubwiye ntabwo yabeshye ari kurema ibintu bya kera kuko icya mbere afite indembo 9 uranyumva neza mugeze ari 5 hakabuturire 30 hakaba amaparuwase 430 na none isisiteme yari hari ni iyi intumwa ko ari gushaka kugarara intuza y'amacakubiri mu banyarwanda anyuze muri ADPR byaratangiye none se ngiye kukubaza niba Theoniste na Kirutimana yaratsinze agatsindira iby'amategeko amwemerera yarangiza akamwandikira urivuga ngo ndaguciye ngo nkwambuye ishingano Burundi kandi urukiko rwamugize umwere hakaba hite kuvuga ngo ntuzamusura umukristo ubundi umusura nawe azaguca ubwo se amacakubiri arenze urikumbwira nayahe asubira tukiraho ngaho tutarahareho gatoya afite ububasha bwo kumwambura inshingano cyangwa se ubushumba ntabwo bishoboka kuko umushumba hari itegeko rimushyiraho hari n'imwambura inshingano hari ibyaha yakoze bigaragara bihamwe n'amategeko bo
ariko ntabwo nibyaha byo kuko abundi hari kintu nabonye yabeshye aravuga ngo nirukanye ngo yirukanye ngo abantu ngo bibye amafaranga ngo abajura ngo biki nibiki n'icyo yashingiyeho icyo aho ndashaka kwisebuza cyane ntabwo umuntu ari gupfa gupapira nk'inzangano ngo bavuye ngo wibye wasambanye waroze ngo bahita kwirukana we yada ibintu bigomba gusaba kuba bisabwa ibimenyetso bifatika bigaragara iyo umuntu uva ngo yaribye icyo cyane n'icyo kugikirigirwa cyo guhora bikabantu urarangira mwirukanye banze byumve umuhayi baro w'impamagaro ntagenda gukorere uhembwe akuru gucakara banze byumve neza ahantu yibye ahakorera umurimo w'impamagaro arubyumva itufa afite mbi none nyewe ukubaza niba agomba gukora ibyo ngibyo uruki ntakurikiranwe n'amategeko ngo agarure ibyo yibye abigarure mu itorero uwo muntu uramushinja icyaha nuko ntabihari ibyo rero niyo bavuga babwiye ngo umushumba akwiye kwamburwa ishingano n'icyaha cy'umutima yakoze kigaragara gifitiye ubuhamya cyane umuntu baza gukora ikiganiro mu kanya ambwira ijambo rikomeye arambwira ngo ADPR ngo ryari itorero ry'umwuka none buri baze kuri itorero ry'umwako muryari itorero ry'umwuka rimaze kuri itorero ry'umwako oya ubundi hari abantu batazi ibintu itorero ADPR riracyariho n'uburira akora n'umwuka w'Imana aracyaririmo ahubwo ubuyobozi bwaryo nibwo nababwiye ngo budafite ibintu bitatu ntibufite ndi umukristo nta bukristo bufite rifite nta bunyarwanda nta na sociabilite nta n'ubumuntu ariko umwuka w'Imana mu itorero aracyarimo vrema tuvugana ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi igice cya mbere ko tuzakora icya kabiri nta kibazo turagira ngo bibe byose n'iki mwifuza mwasaba Izayi kuri uyu munsi amaze atararenga ihumbi ntabwo yumva ntabwo ajya yumva njye mvugisha ukuri namahamagaye ishurenye nkoresha telefone yanjye amayinite yarayanjye ndamuhamagaye ishurenye aranyihorera mwandikira SMS ndabona nyakuwa mushumba shingiye ku gahinda k'itorero ufite mwanyemerera nk'abasanga mu biro tukaganira na SMS nigeze ayisubiza yaranyihoreye njyewe icyo mvuga ni iki kimwe cyonyine nkanarangiza nta kibazo n'amasari gukura mwe neza turakoze kibura imana igumugisha icyo nshaka ni iki ngiki abanyonzi baratatse umubyeyi w'abanyarwanda arabumva abamotari baratatse ikibazo gikemura direct n'abarafite ikibazo cy'ikimoteri urabyibuka yarabumvishe kandi nta nzara bari bafite ikibazo cy'ikimoteri icyo musaba umubyeyi wacu twese nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda udacurwa kibera nkunda kuvuga ngo nzi neza ko adagoheka adasinzira kubera ikibazo kubera iterambere ashakira igihugu kino musaba ni kimwe nuko yakwigomwa akanya gato nk'umubyeyi wacu twese agakemura ikibazo kiri mu itorero ADPR kuko Izayi we ntabwo yumva n'abamushizeho RGB nimushyikiye nabyo bose kimwe kuko njyewe twahigize igihe twandikira inteko ishinga amategeko cyokora bose sinabarenganya burya idosiye zikoze zikurikirana etape paritape ishobora kuba iyacu ishobora kuba itaragerwaho kuko twanditse mu kwa kabiri barwa ishobora kuba itaragerwaho ngo badusubize ariko izo nzego zose twarazimenyesheje twaranze turazimenyesha turandika turazimenyesha Izayi gase turazimuha RGB hose ntawe tutatanze impapuro ariko birababaje cyane birababaje kuba tugeze iki gihe ntawe uradusubiza ngo tubwire ngo ibi ni mwihangane nibura ibintu bimeze gutya kugeza ubwo abashumba bacu barabashumba twubaga abashuye mu nkiko kandi usoma rwandiko Paul n'ikitero ry'ikorino cya 13 ngira ngo yarabwiye ngo nimukaburanira bise kuko nimwe muzabacira iki urubanza none yafashe itero ry'Imana abashumba bera bahagaze ku ruhimbara basasa abashura mu manza zo mwisi icyo nasaba rero nuko mu byo abanyarwanda twese iyi ngoma ya Izayi ayikuraho ashako hajyaho nde ujyaho abashumba bazamwishyiriraho twari dufite abashumba bagomba kumwishyirira rega yashyizwe muri ubu butari bwo n'ubundi asambura jeune zaterani turi abashumba murifuza ko navaho yashyizeho wapi murifuza ko navaho abashumba bari hariho bazica bagatoronde cyangwa abashumba bavuyeho ntabwo bishoboka kuko bose ibi bose ibere rya Izayi niwe bashizeho dufite abatwa dufite abashumba 135 tukagiramo indembo 30 tukagira buturere bagera kuri 5 n'abungiriza babo 10 n'abungiriza babo 5 bakaba 10 abo ngabo bazicare batore biro bayishyira abo bazicare batoranye batore biro bayishyireho none bakurikize ya mahema itoro rya cyo kera kugiye cyo busabwa Imana cyane murakoze cyane sinzi mbari ikindi mwifuza mwakonyokeza cyangwa se mwasaba mukajya n'icyo mu message muha abakristo mu itorero rya ADPR uko nimba umukristo ari guhora yumva bino bintu
biyo byose ari cyaraho bimwangiza tujye mu buze gutanga na message ku bakristo bari murakoze cyane itura dpr icyo narishikariza nk'abakristo bafite Yesu Kristo wabapfiriye kuko umuntu si wabapfiriye icyo nabagira inama ni iki ngiki ni ukomeza bagasenga imana bagakora imirimo itegetswe nk'uko ijambo ry'imana ribivuga kuko imana nizabahemba ntabwo ari umuntu uzabahemba bagakorera imana tanga bya 10 n'amaturo bagasurana bagasenga imana cyane bakagwiza impano z'umwuka wera kugira ngo nibura impano y'urukundo bongere bayihembere bakunda abashumba babo nubwo harimo baciwe nabirukunwa bateshwa gaciro bakabakunda bakabasura bakabaganirira ikindi twakongeraho nuko naba bashumba bose bafite ikibazo nubwo harimo abacika bajya hanze ntabwo ari umuti ahubwo nibategereze kuko mu Rwanda Rwanda n'igihugu cyari tu Rwanda Rwanda n'igihugu cy'amahoro ni igihugu umuntu wese yishyira akizana bihangane bagume mu gihugu cy'u Rwanda ndetse nabagiye nabo bihangane batunge ndu munyarwanda muri bo bakunda u Rwanda rwacu rwose ni igihugu kiza cyane hanyuma abantu bose bakomeze basenye mu guzumwe basenge imana kuko naho ibi byacaceka imana ubwayo dusenga izabikemura murakoze message waha bashumba bavanwe ku buyobozi birukanwe gucyo abashumba bavanwe murakoze cyane abashumba bavanwe ku buyobozi message nabaha ni iyo nyine imwe iteye irya ijambo ry'imana ravuga ngo mureke kwihangana gusohoza imirimo yako muri mwe nubwo ntawo kwihanganira hari ariko nibihangane bakomeze basenge imana bayikorere kuko niyo bahamagaye ntabwo izaje bashizeho ahubwo bakomeze bihangane basenge imana gusa bategereze amategeko y'urwa Rwanda n'igi kugendera ku mategeko ikibazo cyabo kizumbwa kandi kizakemuka neza basubire mu nshingano zabo nta kibazo ntibumve ko ari leta yabirukanye nkuko iza abirukana ababeshya ahubwo bumve neza ko ari iza yabirukanye atari leta yabirukanye kuko umwami anezezwa n'amaboko ntabwo umwami yakwirukana abantu kirazira kuko niba umubyeyi wacu yarafashe igihe cyo kujya kuvana abantu bahungiye za Kongo za Tanzania naye nahe bose akabagarura mu rwababyaye ntabwo yakwirukana bari mu gihugu noneho bihangane bategereze igisubizo kizava ku mubyeyi wacu perezida wa Repubulika y'u Rwanda rwose nzi neza ko ataryama adahwema agirira neza abanyarwanda batuye mu gihugu cye iki kibazo nzi ko azagikemura neza murakoze murakoze cyane ibyo byose azagikemura kandi nawe ntago nshidikanya ko ibintu biganda bitamugeraho reka dusubikire ikiganiro cyacu cyangwa turagisubize ko tuzagisubukura twizeye ko ntikonya kuhamagara muzitaro ndahari rwose nzaza murakoze cyane kandi ndi mu Rwanda ntaho ntacyo nakoreye u Rwanda ni igihugu nkunda cyane ni igihugu cy'amahoro ni igihugu cy'amata n'ubuki gifite ubuyobozi bwumva abaturage kandi ubuyobozi bwiza n'ubwumva abaturage murakoze cyane nkuko twatangiye dusenga gatusose none dusenga imana uwiteka manigira neza tugushimiye ineza yawe yabanye natwe kandi isaha nk'iyingiyi tukaba tuboneye ibitangaza imbere yawe ubu tukaba dushohoje iki kiganiro cyacu twagitangiye amahoro tugisohoje amahoro turakwinginze mana y'imbabazi kugira ngo ukomeze kubana natwe nubwo hari igihe umuntu atekereza ku bibazo byabaye mu itorero agasaya agacumura akava imbere yawe ariko ndakwinginze kugira ngo ubabarire abashumba uwiteka birukanwe mu izina rya Yesu ubakuremo umutima w'ubwihebe ubakuremo guhangayika no gutekereza guturoka kuva mu gihugu ahubwo bashire umutima wo kwihangana kandi bakunde u Rwanda rwababyaye bakunde n'itorero bayoboye ubuntu bwawe n'amahoro yawe ikomeze kubana natwe kandi ababene data bakora kwitangaza makuru nabo bahereza umugisha bigaragarize kumeze kubireka icyubahiro cyawe n'amahoro yawe bikomeze kuba kuri bo uhirinuka ziteka ryose imisi yose mu izina rya Yesu amen.